Yes, reka nongere mfata uno mwanya nshimire mwese mwamukomeje kugenda mukurikira gahunda zitandukanye za Rwanda Updates. Mboneraho gukomeza kubifuriza ibihe byiza ndetse no gukomeza kugira umunsi mwiza. Ni munyemerere rero nongere nyarukire ku rubuga rwa Twitter turebere hamwe uburyo abanyarwanda no kuvuga tugiye kureba akari ku mutima w'abanyarwanda by'umwihariko kuri Prof.SHYAKA Anastase wagaragaje umuhate n'ubuhanga bukomeye cyane ndetse no guhangana n'iki cyorezo cya coronavirus. Ese abanyarwanda niki bamuvugaho? Uyu nkwibutsa ko yahoze ari ministri w'ubutegetsi bw'igihugu. Ni ku munsi w'ejo bundi ubwo habaga inama idasanzwe wa ministri ubwo hasohowe itangazo rivuga ko yasimbuwe na ministri kuri ubu ngubu Gatabazi Jean Marie Vianney. Uyu ni honorable yaramusimbuye rero kuri ubu ngubu. Ntago turamenya icyo Shyaka Anastase agiye gukomeza gukorera igihugu haba muri politiki cyangwa se mu bindi, ariko kandi abanyarwanda ntibabuze kunyarukira ku rubuga rwa Twitter ngo bavuge byinshi bitandukanye ndetse tugiye kuba tugarukaho gatanu kuri gatanu muri no nkuru yacu tureba ese abanyarwanda ni gute bakiriye uyu muyobozi warukomeye hano mu gihugu cy'u Rwanda. Niki bamuvugaho? Niki abasigiye ku mutima? Nibyo ryo tugiye kugarukaho muri no nkuru yacu ku buryo burambuye. Ariko mbere gato yuko tuza kurebera hamwe akari ku mutima w'abanyarwanda, turaza no kurebera hamwe mu mbabarire akari ku mutima wa ministri Prof.SHYAKA Anastase uherutse rero kuvanwa muri guverinoma mu gihe tutaramenya ese niki agiye gukora mu minsi izaza. We niki abwira abanyarwanda? Niki abwira uwamusimbuye? Niki abwira by'umwihariko nyakubahwa Perezida Paul Kagame wamugiriye icyizere? Ni mu kanya gato rero ribaho hasi yanditse subscribe, hanyuma nze ku buryo burambuye nyuma y'iyo nanga kugezaho ino nkuru ku buryo burambuye. Ni Prof.SHYAKA Anastase wari ministri w'ubutegetsi bw'igihugu yashimiye Perezida Paul Kagame maze avuga ko byari ishema kuba muri guverinoma ndetse ko yiteguye gukomeza gutanga umusanzu mu kubaka igihugu. Ni kuri Twitter rero ibitekerezo byo ni byinshi kukuba rero yasimbujwe honorable Gatabazi Jean Marie Vianney. Ni kuva mu mwaka w'2018 Prof.SHYAKA yari ministri w'ubutegetsi bw'igihugu. Kuri ubu ngubu rero yasimbuwe na Gatabazi Jean Marie Vianney wari guverineri w'intara y'Amajyaruguru. Ni nyuma y'itangazo ryakurikiye ibyemezo by'inama y'abaminisitiri yateranye kuri uyu wa mbere tariki 15 Werurwe umwaka wo ni 2021. Prof.SHYAKA Anastase yashimiye nyakubahwa Perezida Paul Kagame icyizere yamugiriye maze abumwe mu bagize guverinoma ye nk'umuyobozi wahesheje u Rwanda agaciro gahambaye hirya no hino ku isi yose. Ni ku rubuga rero rwa Twitter nk'uko nabikubwiye ministri Prof.SHYAKA Anastase yagize ati ni ishema rikomeye cyane kuba umwe mu bagize guverinoma ya nyakubahwa Paul Kagame wahesheje u Rwanda agaciro gahambaye ku isi kubera ubudasabwe. Ndabashimiye byimazeyo nyakubahwa Perezida, icyizere n'ubuntu mwangiriye n'amahirwe mwampaye ni isoko idakama. Uyu muyobozi yakomeje agira ati niteguye gutanga umusanzu ntizigama mu buryo ubwo ari bwo bwose mu kubaka no guteza imbere igihugu cyacu. Ndifuriza ishya n'ihirwe imirimo myiza honorable Gatabazi Jean Marie Vianney unsimbuye muri ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu. Ayo rero namwe mu magambo akomeye cyane uyu ministri Shyaka Anastase yahise ashyira hanze nyuma yo kubona nawe iri tangazo. Ubutumwa rero bwa Prof.SHYAKA bwagaragarije ubwitange kwegera abaturage mu bihe bigoye bya COVID-19 no mu gihe u Rwanda rwabaga rushegeshwe n'ibitero by'inyeshyamba za FRN muri Nyaruguru ndetse no muri Nyungwe, bwakurikiwe n'ibitekerezo bitandukanye by'abakoresha urubuga rwa Twitter
muraza kunyihanganira ni ibitekerezo byinshi mu by'ukuri kandi byiza bigaragaza umuhate umurava ubutwari ndetse no gukunda igihugu by'uyu muyobozi ntasubiramo bwose mu burangize ariko none reka turebe mu buke cyane turebe ese niki abanyarwanda bakomeje kugenda bamuvugaho hanyuma namwe muraza kunyemerera rero aho hasi muri comment section mugende musigamo ibitekerezo byanyu bitandukanye duhere kuri uyu witwa ubuzima yagize ati warwanya intambara ikomeye yo kwima urwandi covid warakoze icyo nange numva nuko batajya basohora itangazo ribashimira ahubwo rigasohoka nkaho babirukanye nibizaguce intege murakoze uyu yitwa Rameki gisani intwari yagize ati honorable Shyaka ndashaka kukumenyesha ko tuzirikana umusanzu wawe imirimo myiza kuzuza inchingano n'ubupfura bwinshi I would love to let you know that we always recognize your great contributions good works fulfilling duties with real norms and values anga rero akaba yashakaga gusobanura n'umundi ubu butumwa narimaze kugusomera mu rurimi rw'ikinyarwanda umuyobozi mwiza ibi byavuzwe na Ridi Mutesi Mwambari yagize ati umuyobozi mwiza ufite urwanda ku mutima umuhanga cyane ariko wiyoroshya uhagacira ikinyarwanda cyacu kandi n'izindi ndimi azizi cyane mwarakoze mwakoze ibikomeye mu bihe bikomeye bya covid-19 nitwabona uko tubashimira nyakubahwa Shyaka mbifurije ishya n'ihirwe no mubindi muzakora hanyuma yitwa Kamami Gracie nawe yakomeje agira ati karame Rwanda wibarutse intwari nyakubahwa ministri warwanya intambara ikomeye cyane muri iki gihe kidasanzwe cya covid-19 uri umuyobozi w'intangarugero cyane ugira ishyaka wiyoroshya Shyaka u Rwanda ruracyagukeneye muri byinshi turashimira intore izirusha intambwe His Excellency nyakubahwa Perezida Paul Kagame uyu yitwa rero Muhayimana Daniel yagize ati ni ishema rikomeye cyane kandi kuba kugeza ubu ngubu ubutumwa ndetse n'icyo wari ufite cyose mu bijyanye no gusohoza inshingano warabikoze neza ndakwifuriza guhora uhiganwa kandi nziko ariho uhawe inshingano iruta iya mbere dukomeze twubake urwa gasabo imunyemere rero nsoreze kuri uyu witwa Nizeyimana Eve Alphonse kuko ubutumwa ni bwinshi sinshobora kubasubiramo bwose ngo murangize we yagize ati njyewe personally urumwe mu bayobozi muri iki gihugu nkunda cyane atari bya bindi byo kubeshya nkunda ukuntu ukora akazi wanagashyizeho ubwenge n'ubuhanga n'Imana yakwihereye bikarushaho kugenda neza tukwifurije ishya n'ihirwe mu byo ugiye gukomeza gukorera urwa kubyaye ni byinshi rero nkuko nabibabwiye ibitekerezo ni byinshi cyane ahanini rero bivuga ku butwari umurava ndetse no gukunda igihugu bya ministri Shyaka Anastase kuri ubu ngubu utakiri ku nshingano ze na ministri w'ubutegetsi bw'igihugu ariko kandi ntago natwe twabivuga ngo tubirangize munyemerere mpinira hangaha nze kugaruka rero no mukanya mbagezaho n'andi makuru nk'ibisanzwe ya makuru y'ukuri ya makuru abaziri ibihuha ya makuru mba ngenda nk'ukusanyiriza hirya no hino ku mbuga nkoranyamba gano mu gihugu cy'u Rwanda haba muri politiki muri showbiz sporo ubumenyi imyidagaduro n'andi makuru menshi ubutasanga handi bye bye rero naho mukanya makuru yo nakagaruka kandi ngira ngo murabizi ko nange mba mari gatanu kuri gatanu.